Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa gatandatu tariki ya 26 ukwezi kwa 9 2020. Kuri wa gatandatu no munsi twageneye ku buryo bw'umwihariko umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo dusabire kandi atwigishe gukunda Yesu. Turiziza kandi abatagatifu Kosima na Damiani abitwa ayo mazina mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umubwiriza umutwa 11 umurongo wa 9 kugeza kwa 10 n'umutwa 12 umurongo wa 1 kugeza kwa 8. Wa musore we ishime mu gihe ukibyiruka maze umutima wawe uguha ibyishimo mu minsi y'ubuto bwawe. Uzajyaho umutima wawe kujyanye naho amaso yawe akweretse, ariko umenye ko ibyo byose Imana izabiguciramo urubanza. Ukiri muto agira ngo ntazasaza, ugifite imbaraga agira ngo azazihorana. Udakeneye umuntu uyu munsi agira ngo nazigera mukenera. Muvandimwe, jyubaho uko bikwiriye ejo utazicuza. Ntukakore ibintu byazatuma unyura mu rubanza. Ubuto bwawe ujye ubuhimbaza ariko udacumuye. Koko kuba muto gushimisha umutima ni ngombwa, ariko ukibuka ko umunezero uwutwaye mu kabindi kamene kubusa. Umubwiriza araguha inama nk'inararibonye, ariko n'ubuzima burya buravuga. Jya witegereza ibyabaye ku bandi, witegereze ibigukikije n'abagukikije, maze nawe ubwire umutima wawe icyo ukwiye gukora. Jya urinda umutima wawe agahinda, umubiri wawe uwurinde ububabare, kuko ubuto n'ubusore bwawe ari imfabusa. Uzibuke uwakuremye mu gihe cy'ubuto bwawe mbere yuko usatirwa n'ibihe bibi. Bavandimwe, rwose ingabire y'ubuto ni nziza, kuko iyo umuntu akiri muto yumva byose bishoboka. Ariko jya utekereza ko hajya hari n'iminsi mibi ishobora kuza. Ubu ngubu ukora ibyo ushatse, urigenga, ariko hari igihe uzaba utagikora icyo ushatse. Warananiwe, warunamye, uteze byose ku bandi, utagiterera umusozi nta kabaraga. Umubwiriza ati, uzibuke uwakuremye mu gihe cy'ubuto bwawe. Umuntu ukiri muto udafite Yesu navuga ngo abagenda hejuru y'ibisasu, kuko kubaho udafite Imana nibyo bibabaje cyane kuruta ko habura ibindi byose kuri iyi si. Niyo mpamvu buriya iyo umuntu afite Yesu aho yajya hose, yajya mu gihugu cya kure, yajya mu hafi y'umuryango, yajya kure y'umuryango, ariko afite Yesu nta na kimwe kimuhutaza. Ariko nubaho udafite Yesu, byanze bikunze hari ibizagutega mu nzira bikugushe, hari ibyo uzumva bidakwiriye, hari ibyo uzakora bidakwiriye, hari n'ibibazo uzasiga mu nzira kubera uko witwara kuko udafite Yesu. Rero bavandimwe, reka mbwire abakiri bato ngo mwimike Imana mu buzima bwanyu hakiri kare, ejo mutazabaho mwicuza ibidagishoboye kugaruka. Ariko kandi nawe uwo uri we wese, menya ko Imana ikeneye ubuzima bwawe. Iyo ubuzima butarimo Yesu bujyamo shitani, erega ni kimwe cyangwa ikindi. Niba rero twiyemeje kubana n'Imana, reka tuyimike mu buzima bwacu bwose. Muvandimwe, mbere yo kuvamo umwuka, ibyo wishingikirije byose bizagucika ubireba. Uzasigara n'Imana yonyine niba warayikoreye. Ariko niba ntayo wigeze witoza gukunda, uzasigarana ubusare nabwo uzajyana. Niyo mpamvu Kohereta avuga ati, ibintu byose ni ubusa, ni ubusa, ubusa koko byose ni ubusa. Njyewe nakongeraho,
ngo ubuzima bwose butarimo Imana bupfu busa, kuko Imana aho iri niho haba umunezero. Turazirikana kandi Zaburi ya 90, Nyagasani watubereye ikiramiro kuva mu gisekuruza kujya mu kindi. Uhoraho ni umunyampuhwe kandi si we uyu munsi gusa, yahoze ari we azahora ari we. Naho Ivanjiri ya Luka umutwe wa 9 umurongo wa 43 kugeza kuri 45, Yesu avuga ubwa kabiri ko azapfa. Mu gihe bagitangarira ibyo yakoraga byose, abwira abigishwa be ati, mwebweho mutega amatwi, mwumve ibyo ngiye kubabwira. Dore umwana w'umuntu agiye kugabizwa abantu, ariko ntibumve iryo jambo, ribabera urujijo, ntibasobanukirwa kandi batinya no kumusobanuza. Muvandimwe, iyo umuntu avuga ububabare bwe, icya mbere aba akeneye ni ukumvwa, gutegwa amatwi. Nyamara uzasanga uzatubwira ububabare tumusubiza tugira tuti, urakabya, si wowe ubabaye wenyine, bizashira. Nigeze kumva ubuhamya bw'umugore wahoraga abwira umugabo we iby'urupfu rw'ababyeyi be, akamubwira ukuntu byamubabaje, akamubwira ukuntu yabuze ibyishimo. Naho rero umugabo we akamusubiza ati, ariko nta kibazo, kuko njye mfite famiye, nta mpamvu yo kurirwurira, nawe ubu famiye yanjye yabaye iyawe. Muvandimwe, iyo umuntu akubwiye agahinda ke, ujye uguha agaciro, kuko kugaha agaciro bituma yoroherwa. Ariko iyo umweretse ko ibyo akubwiye n'abandi babifite, kwa kabya buryo ubumusonze. Yesu rero nawe aratekereza abigishwa be ibimutegereje, niyo mpamvu abwira ati, nimutega amatwi mwumve. Muri iki gihe hari ikibazo cyo kutumva no kutumvirana, nyamara ntushobora gukunda undi utamwumva, utamuha umwanya. Hari benshi batakiganira, ndetse wasaba mugenzi wawe umwanya wo kuganira akakubwira ati, uze kumpa message kuri telefoni. Bene icyo kiganiro ntabwo cyakiza umuntu. Yesu rero uyu munsi aradusaba no gutega amatwi, tukumva ububabare bw'abandi, ntitubigizeyo cyangwa se ngo dusunike ibyo batubwira tutanabihaye igihe. Merutse no kumva urugo rutakivugana, maze kugira ngo umwe amenye icyo undi akeneye akaba agomba kukimwandikira. Bene urwo rukundo ruba rwarakonje kandi ruri hafi guhirima. Tube maso rero, Yesu yavuga ku bubabare bwe, ndetse amaze iminsi abisubiramo, ariko abigishwa be ntago bahise babyumva. Gusa Yesu azi ko azababara, kandi ni ku bwende bwe yafashe icyemezo kubera urukundo dukunda. Abigishwa be ntibamwumvise, kandi natwe uyu munsi niko tumeze. Imbere y'ububabare turacanganyikirwa. Ububabare ni iyobera ridasigurwa n'ubwenge bwacu, butera benshi kwiheba, guhemuka, kwangana, kwiyanga n'ibindi byinshi. Nyamara muvandimwe, Yesu yababaye imbere yawe ngo azabone uko agukomeza. Nagira ngo rero ngusabe urebe Yesu aguhe imbaraga, kandi ubabare bwawe nubwo hatagira umuntu kumva, Yesu arakumva kandi aragukunda, kandi afite igisubizo cyabwo. Wenda ntazabukuvaniraho, ariko azabuguherekezamo, aguha imbaraga, maze bwere imbuto, abantu baze kugusoromaho imbuto y'umugisha. Ngaho rero murangamire, umenye ko nawe aho hantu yahanyuze, kandi agakomeza kuba intwari kugeza ku ndunduro. Imana soko y'imbaraga ikomeze ababaye bose, ibahumurize kandi ibiyereke.
ndetse yohereze n'abantu bashoboye gutega abandi amatwi, maze igihe duhura n'abatubwira ububabare bwabo, aho kubasonga tubaherekeze kandi tubakomeze. Muvandimwe ukomere, Yesu muri kumwe aguha umugisha we.